matwere turumuri nga tumuri kirisi yose bamwe wifuje ko tubabo ubu turi bo twe mashami meza yashibutse mu rukundo rwiza wabibye nitwe tuzasiga sirisi nkuko wabyifuje. Even though we're living home, it's hard to say goodbye. Tulabushimira kurere mwaduhaye mwatubere y'ababyeyi nyakuri mwarakoze icyizere turabashimira. Mwijima wo mu mitima wagutsindishije umucyo ubu nitwe tugiye kumurikira isi. Amarira y'ubupfubyi ya miryango myiza waduhaye yarayatwibagije. Agakozo Shalom wabereye benshi ikiraro cy'ubuzima b'abasore na b'abakobwa beza wakijije igihe kirageze ngo bajye gukiza isi. Uburezi bufite ireme, indangagaciro na kirazira niyo mpamba tuvanye hano. Icyizere nitugenda nka Bagesera tubasezeye ko bace kibarumuna bacu mwese bye.